Umwana yapfuye urupfu rubi rw'agashinyaguro ni ukugura. Nawe ntibyaramutangaje, wari umwe ariko uwo muntu we ni n'umugome mubi cyane, ntabwo baramuhotoye. Uko namubonye rero, niba barazanye ishoka bakagenda basa, ariko niho basukaho na vidange, mbese barayoberanya zino nyama zose nyine zavuyeho, izi ntoki ntazari ziriho, ibere barasatuye umutima, barajyana igitsina, mbese baruhurura, noneho bazana agashumi mbese ka supanete. Tubahaye ikaze inshuti bakunze Umuvu TV online. Nizeye ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane, mu mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye, kandi dukomeje kubashimira uburyo mukomeje kubana natwe muduha ibitekerezo bitandukanye, ndetse mukanaturangira aho dukura amakuru. Mukomereze aho ngaho, ni intambwe nziza yo kugira uruhare mu kugira ngo Umuvu TV online utere imbere. Dusuhuje abantu rero bari mu karere ka Kayonza, mu ntara y'Iburasirazuba. Ubwo wenda reka tuvuge akarere ka Kayonza kuko niko duherereyemo. Murenge wa Rukara, Akagari ka Kawangire, niho turi, niho tugiye kuganira. Twamenye inkuru y'akababaro y'umukecuru wapfushije umwana ku buryo bwa kinyamaswa, uburyo budakwiriye, ariko nibyo agiye kutubwira, uburyo ukuntu byagenze, ukuntu bamwishe, byose agiye kubiva imuzi n'imuzingo abitubwire. Ubwo rero reka mboneho no gusuhuza abantu badukurikira bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, abari mu burasirazuba bw'u Rwanda, abo ni muri abo ni abari muri Tanzania, abari mu burengerazuba, ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aho mvuze nzi ko hari ibyo abumva ikinyarwanda, hari rero abadukurikira bari mu majyaruguru, ni mu Bugande, hari abandi badukurikira bari mu majyepfo, mu Burundi, abarundi bo hafi bose bumva ikinyarwanda nkuko natwe ibyo bavuga tubyumva. No mu Bugande rero hari abantu benshi bakurikira ibiganiro byacu, kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Turanabasuhuje, mugire ibihe byiza. Abari mu Burayi rero, muri Amerika, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mwese mwese, abari muri mu Bubiligi, mu Bufaransa, Australia n'ahandi hagiye hatandukanye, Denmark, Finland, igihugu cya mbere gifite abaturage bishimye, big up kabisa. Natwe turaharanira kugira ngo twishime, tugire ubuzima nk'ubwanyu, ariko ibyo byose tuzabigeraho ariko dufatanyije. Reka rero twakire umukecuru turi kumwe nawe, tugiye kuganira kugira ngo atubwire inkuru y'akababaro twumvishije, hanyuma tuganire nawe. Watwibwira abadukurikira muri kano kanya? Njyewe nitwa Mukandenzi Budensiana. Utuye ahagana hehe muka? Ntuye muri Kawangire, umudugudu ni Rwimpasha. Hari amakuru rero twamenye yuko mwagize ibyago mugapfisha umwuzukuru, usa nk'utubwira ukuntu byagenze, wenda nahera uburyo wamureraga, uburyo ari umwuzukuru wawe. Umwana nyina wamubyaraga ari umwana wanjye w'umukobwa, noneho apfa umukobwa wanjye, apfa umwana ufite amezi 9 amavuko, na se arapfa. Wa mwana njye naramufashe ndamwonsa, umushyira ku ibere ryawe ryanjye, acukira imyaka 3 nk'abandi bana. Mbese umwana murera mu buryo bw'umwana nk'abandi, umwana mbese nta kibazo yari afite. Umwana mushyira mu mushinga wa hari division, umwana mbese akuriramo, baramwigisha, yari n'umunyeshuri yigaga mu wa gatatu. Umwana mbese ubwo hakaba hari umukecuru uri hariya kukisha ba mukade, ubundi bamwita mu makadenesi. Wa mwana rero agakunda kubayo, mbese yaba yagiye nyine nkumva nta kibazo, kubera ko nanjye nakundaga kujyayo. Mbese hari umukecuru mwiza, numva nta kibazo. Noneho haza kuzayo icyo gisimba cy'ikigabo, agiha ubushumba bw'inka mu ifamu ye. Wa mwana nawe w'umukobwa yabaga kuri uwo mukecuru, n'uwo muhungu yari ari kuri uwo mukecuru. Hanyuma umwana yamazeyo amezi 3 atagaruka mu rugo. Mwe mwavuga se umwana kuki noneho yatinze kugaruka mu rugo, byamugendekeye bite? Ubwo yaranakiga, yarigaga. Yarigaga, yageze aho ngaho mbese yagenda atsumbagira akiga umunsi umwe, ubundi mbese akabireka, ariko nkabibwira nk'ubuyobozi nyine, bakaza bakamukangurira kwiga. Noneho ubwo umwana muri ayo mezi 3, mbese nk'aho 3 yagashize, mbese ubwo urebye yapfuye nko kuri za 2024, ariko noneho umurambo wabonetse kuri 2027, kuko nibwo twamushyinguye. Ubwo noneho njye nkaba nari ndi mu rugo, abantu mbese batsaho bati ikintu kiratwishe,
kugira ngo nibibwa nibiki kugeza igihe mese bagiye kubona abantu gusazirura tuma bahamagara wa mukecuru hagataho ngo tutararengaho wa muntu babanaga wa wundi wari umushumba yabagaye yari ari hehe uwo mwana bamubona nyine bamubona nange mbese usibye ko baje kumbwira mu rugo ko babonye umurambo ari uwo mushumba uwo mukecuru nari ntaramubona no kugeza ubusimuzi usibye ko numva ngo yari umushumba wa mukade nanone wa mukobwa akaba nyine nawe yabaga kwa mukade noneho rero ubwo baje kumbwira barambwira bati tugize ikibazo hari umuntu barimo kuvuga ku kishaba wahaguye kandi baravuga ko ari uwawe noneho njye ndababwire se ntabwo ari we bati ni uwawe kubera ko wamureze vayo ujye kutwemeza ko ari we cyangwa se atari we rero ko njyewe bene izo pfu z'intungurano zisanzwe nzigira uwo nguwo wabaye uwa gatatu uwa gatatu bishe mukecuru cyangwa bapfaga bisanzwe uwa mbere yishwe n'impanuka y'igare nawe ndashyingura w'imyaka 18 w'umusore kuko izo ibyo bintu ngura buri gihe nkunda guhura nabyo ubwo ngiye rero nsanga barambwira bati hariya mu rutoki niho tumubonye ngiye nsanga bamusesetse mu mashwambara mbese haragaragara amano yonyine nkibona ibirenge nabwe yewe nidusabe ubwo mbese nta kindi nakoze mbese nabaye nk'umusazi mbega ngiye kugwa mu kinogo cyari gihari mbese ubwo baba barafashe ubuyobozi mbese bwo ku murenge wa Buraje mbese ubwo ibyakurikiyeho njye nari ahantu gusa usibye mbese ko bahasangaga bakambaza mbese ubwo nkababwira nyine ibintu nk'ibyo ba Gitifu bose barabizi kugeza rero bigeje saa kumi ubwo umurambo bawujyana i Gahini urarayo maze kurara yo mbere kuko mu gitondo mukecuru abantu batubwiye ko ngo yapfuye nabi bamwishe gute urupfu bamwishe baramuhotoye kuko namubonye rero niba barazanye ishoka bakagenda basa ariko niho basukaho na vidange mbese barayoberanya zina nyama zose nyine zavuyeho izi ntoki ntazari ziriho ibere barasatuye umutima barajyana igitsina mbese baruhurura noneho bazana agashumi mbese kwa supanete niko bacishije gutya mbega hagati yintuza gukira hagati mbese nyango y'ikibuno bahisha nyine mwene hano aho bari bagiye mbega baragetuye cyose baratwara igitsina cye cy'uwo mukobwa ubwo na kano kananwa barajyana n'umusatsi wo hejuru umwana yapfuye urupfu rubi rw'agashinyagura ni ukugore ntabwo byaramutangaje barumiwe ariko uwo muntu we ni n'umugome mubi cyane ntabwo ntabwo umutekano bakwiye byaje kumenyekana gute ko ari we wamwishe bumenyekana hari umuhungu ngo yari yatumyeho w'iwabo nyine baramubwira ngo yabonye ngo yamuboneye akazi nanjye ubwo ni mu makuru nyine baduhaye noneho wa muhungu aje asanga ngira ngo undi yamwishe umuhungu rero nawe mu makuru yatanze nanjye akasanga mu rugo we ngo yamufashije guterura umurambo ntiyabwiye abaturage we yaragiye mbese ngo bari mu kazu ke ntuza ngo kameze nka gucya nk'aya meza mbega ngo baramuterura bajyana nyine guhisha aho ngaho bashyiraho amashwamba noneho wa wundi nyirugo hataraba ngo agira mugenzi we ngo amwambura telefoni n'amafaranga ngo aramubwira ati ubu ngubu ndaje njye guhamagara abantu b'iwacu batuzanira amafaranga dutege tugende umuhungu ngo arigendera wa wundi nyine nyirukwicyo wa wundi w'umushyitsi we yahamyaho ategereje mugenzi we kwaza ngo bagende noneho ubwo kugeza aho ubuyobozi nyine ngo bwaziye wa wundi yicaye aho agiye kubona abona mbese bamuguye hejuru aba ari we bafata bamaze kumufata rero niwe watanze ayo makuru yose baramujyana n'ubu baracyafunze n'ubundi baramufashe bazi kumufata baramufashe barabyemera ngo barabyemeye imbere ngo uwo nguwo wishe babanje kubihakana ariko ubuye ngo yarabyemeye nanjye niko mbabyumva sindajya kuri ntuza ngo mbaze ko ari byo cyangwa atari byo ariko ngo yarabyemeye kuko banamufata baramubajije bati ikawa wangire urahazi ngo ya ntago mpazi bati ko batubwiye ko wishe y'umuntu ngo reka ngo ntabwo ari njye wamwishe ngo ni murumuna wanjye wamwishe bahita bamubaza ngo none se ngo mushiki wawe wishe yitwa nde
ngo aravuga ngo ni dusabe kandi ubwo mu bugo ryibwe yirwa yambaye imyenda ye yirwa yagize gute yari yayitwaye yayitwaye ubwo rero baramujyana ntabwo bigeze bakubwira ngo wenda umenye amakuru y'icyo bamwishe icyo bamujije ntabwo ndabimenya ntabwo mbizi usibye gusa nyine ko ubuyobozi bwagumye bukabukurikirana bageza nyine aho banyohereza kuri RIB njya kuri RIB Karubamba ngeze I Karubamba barambwira batari Kayonza tugeze I Kayonza batubwira bati umuntu ari Nyagatare ubwo mfata itike njya Nyagatare amafaranga ari na menshi icyo gihe ntuzari gitangira korona igezemo hagati ubwo ngezeyo ku rukiko barambwira bati ubu ngubu dufite za dosiye nyinshi cyukora wihangane ubwo nyine bambajije umwaka yapfuyemo turawubabwiye ambwira ati rero turacyafite dosiye nyinshi none mwihangane nda mu kwa mbere cyangwa se mu kwa kabiri cyangwa se mu kwa kane dushobora kubahamagara mukaza mukaburana na umukecuru bakunze kuvuga ko muri kano gace habamo ibibazo by'abantu bapfa guca amarabira cyangwa abantu barabishe nibyo cyangwa wawe niwe wari uwa mbere uwa kabiri ono akabiri hari undi muhungu nawe bishe ari kuri bonani wo mu butimba ubwo nyine nabo batishe barabica bakabica urubozo bakabica nabi ariko ababica se barafatwa usibye wenda nk'uwo wawe wafashwe hari igihe babafata hari n'igihe badafata simenye ibyo baba barariye kugira ngo be kutabafata hanyuma ubu ngubu se uri kugerageza kujya kureba uwo ngo no gukurikirana urubanza ngo ahabwe ubutabera nyine ubu ngubu usibye ko nawe ubuze ubushobozi kubera ubushake imbaraga nkeya mfite mu kutagira aho nkura nyine amafaranga ubu mba naranavuye ariko mu bushobozi bukeya nyine amafaranga niyo nkomeza kubura abantu bafite n'abarwayi mu rugo nk'ibyo byose ngira ngo kuri mwe mwese mudukurikira mukurikira ibiganiro tubagezaho kandi nzi neza ko mu gira umutima wo gufasha ngira ngo mushobora gufasha uyu mukecuru mu buryo yakomeza gukurikirana hanyuma bamugiriye nabi bakabona uburyo nabo bakabona ubutabera kugira ngo aho kugira ngo umuntu umve ngo abantu yarapfuye umuntu yarapfuye nyamara bamwishe nta butabera barabona ntabwo byaba ari byo ntabwo twaba turi mu gihugu gikurikiza amategeko afite ikibazo rero cyo kutagira ubushobozi bwo kugera ku aho agomba kuburanira aho urukiko ruri ni Nyagatare ntabwo ari hafi kuva Kayonza ijyayo ntabwo ari ibintu byoroshye kandi aravuga ati hari abantu mfite babarwayi bari mu rugo ubwo rero umwanya ni uwanyu kugira ngo mwigaragaze hanyuma mukecuru umajije guhura n'icyo kibazo hari abantu bagufashe mu mugongo se wenda batandukanye se ubuyobozi bwaragufashije bimeze bite ubuyobozi rero icyo bwamfashijeho kamfashije mu buryo bukwiriye nuko noneho nyine ari division kubera ko uwo mwana yari uwabo nyine barantabaye bamusanduka abantu icyo kunywa abantu icyo kurya nyine naho umuntu afatiwe tubabwira ko umuntu bamufashe ngo baratubwira bati ngo muzakomeze uko bizagenda nyine muzabitugezeho mutubwire amakuru abaturage baramfashije bamfata mu mugongo n'ubu nkiri kumwe na ntabwo bigeze banterera birumvikana ko wabuze umwana wakundaga kandi wari warareze n'igihe kinini ari n'umwana wasigaye ku bana bawe birumvikana ko wagize agahinda nawe urumva ko ari ikibazo nanze kugira ngo umuntu akwikire umwana nta kibazo umufiteho nawe utanamuzi nibura ngo anakubwira ati uyu mwana tumukureho yari ananiye umuntu agasanga umuntu iwabo akaza kwica urumva atari ikibazo gikomeye abamwishe baturutse he bari baragiye he bari baravuye n'abanyagatare niho bari batuye baza rero gupagasika wangire baje gupagasika wangire reka tugushimire cyane rero ko waduhaye umwanya ngo tuganire